amakuru ki haba abanyarwanda tubikora nimba akenshi dushaka guhura n'umuntu tungana duhura n'umuntu dufite education zimwe dufite situation zimwe dufite neza abandi b'abakene tukabatera hirya njya mbibona yewe hari igihe ngende n'amaguru abantu bafite imodoka ntabe yahagarara ngo areke upasi kandi akibagirwa yuko nishatse yagize abandi yenda batagize ariko ntabwo ugomba gusuzugura umuntu ugenda n'amaguru ngo we akavuze ihoni ngo mva mu nzira shaka koko noneho ukamureba ariko hari ubwo wamenya nyine yuko natwara imodoka irenze iyawe ariko ntabwo babizi ariko noneho ndi mu muhanda mfite imodoka ari hano noneho icyo gihe ararisipekita ariko yewe rero noneho mwebwe mufite iyi shansi yo kumva byiki ngiki mubyiteho vuba niba uhuye n'umuntu w'umukecuru umufashe noneho mwize n'ubuforomo nubwo mufite noneho shansi noneho be kayindi so I'm not teaching the Christianity, I'm just teaching the humanity. Okay. So, a keep in Zanayaba medical mission in Bazanahano.